Yes, welcome once again. UNP Legacy nk'ibisanzwe. Uyu munsi tugiye kugaruka ku mateka y'umukinnyi wabaye icyamamare cyangwa se umuntu udasanzwe. Nabwo ko muri iyi minsi tugiye kujya mbahiriza amakuru atandukanye. Ushobora kwibaza ngo ninde tugiye kuvugaho noneho rero sasa. Mwite Charles Spencer Chaplin. Charles Spencer Chaplin, uyu mugabo wamenyekanye nka Shariro, uzwi muri filime zo gusetsa cyane. Uyu mugabo Charles Spencer Chaplin uzwi nka Shariro yavutse ku itariki 16 Mata mu 1889. Uyu yavukiye i London mu Bwongereza ndetse aza kwitaba Imana ku itariki 25 Ukuboza mu 1977 aguye i Vevey mu Busuwisi. Uyu mugabo yari umukinnyi wa filime, umwanditsi, akaba n'umuyobozi wa filime, ikindi kandi yari n'umucuranzi. Chaplin yavukiye mu muryango w'abakinnyi b'amakinamico théâtre, ariko ababyeyi be batandukanye akiri muto, aho nyina Hannah Chaplin yari umuhanzi w'indirimbo akaba n'umukinnyi w'amakinamico, ariko yaje kurwara indwara zo mu mutwe bituma Chaplin akurira mu buzima bugoye. Rimwe na rimwe ajya mu bigo by'imfubyi, naho se Charles Chaplin yari umunyamuziki, ariko yaje kwitaba Imana Chaplin akiri umwana. Uyu Chaplin yatangiye gukina akiri umwana mu itsinda rya Fred Karno, niho yaje gutangira gukorana na Keystone Studios, maze azamuka vuba cyane mu gukina filime z'urwenya. Chaplin yamenyekanye cyane kubera filime ze zitagiraga amagambo, izizwi nka silent films, kandi yakundwaga inkweto ndende, umusatsi ugaragara nabi, inkoni n'uduce tw'urwenya yacurangaga. Mu 1919 yashinze United Artists hamwe na Douglas Fairbanks, Mary Pickford na Dr. Griffith kugira ngo ahangane n'ibigo bikomeye byasohoraga filime. Filime ze zizwi cyane ni nka The Kid yasohotse mu 1921, The Gold Rush yasohotse mu 1925, City Lights yasohotse mu 1931, Modern Times yasohotse mu 1936 ndetse na The Great Dictator yasohotse mu 1940. Filime ye The Great Dictator yaramuzamuye cyane kuko yari ifite ubutumwa bukomeye bwo kunenga Adolf Hitler n'ivangura ryakorerwaga mu Budage bw'Abanazi. Mu gihe cy'intambara ya kabiri y'isi, Chaplin yatangiye kugira ibibazo bya politike kubera ibitekerezo bye by'amahoro, ndetse bamwe bamushinjaga kuba umuyoboke w'abakomunisiti. Mu 1952 ubwo yari yagiye mu Bwongereza, Leta Zunze Ubumwe za Amerika zanze kumusubiza viza bituma ahitamo kwimukira mu Busuwisi. Chaplin yapfuye ku itariki 25 Ukuboza 1927 afite imyaka 88. Yagumye mu mateka nk'umwe mu bakinnyi ba filime bakomeye cyane mu mateka ya sinema. Mu 1972 yashimiwe na Academy Awards kubera uruhare rukomeye yagize muri sinema. Nubwo filime ze zari zifite urwenya, zigaragaza n'ubuzima bugoye bw'abaturage basanzwe, bigatuma abantu bamukunda cyane. Ese hari filime ye wigeze kureba ukumva urayikunze? Uyu wari umwanya tubabwira amwe mu mateka y'ibyamamare mukunda kwibaza. Tubabwire ngo ibiganiro nk'ibi nakagaruka kuri Pianiste P Legacy. Dukomeze kubana, wibuke gukora subscribe, like, share ndetse no muri comment twandikire ikihangange wifuza ko twazagarukaho ubutaha. Murakoze, Imana ibahe umugisha.